Ko Karekezi, Kareke, ni wowe ko wambaye neza ra? Uyu munsi uvuye he? Biteze si wagiye usuhuza abantu we, ko uhora ujebetse? Ah, none se wa mukobwa we, ntabwo uzi ukuntu biba byagoranye? Ese ko wambaye neza, uvuye hera ko mbona ukeye uyu munsi? Mvuye gusenga. Wadusengeye se? Nabasengeye. Si ko mbona umeze utyo, si inzara iri kukurya se? Undi wese iyo ntari hano mubaga mwatetse. None si guteka, genda mu safuriya harimo ibiri. Ibintu byose ni njyewe ubikora. Iyo kuva nagera hano muri uru rugo, ni njyewe uja guteka gusa. Iki ibyo tubireke, ngwino twiganirire, ibyo tubireke. Ariko nawe narakubwiye, ntujye urankoraho mabuja, utazatuma. Gumana, ariko si mama araryana we. Ajaga arandeba nabi. Akureba nabi si none araryana. Ejo bundi yankubise ndi koza ibyombo hano nicaye, ntabwo uri kubyibuka? Yego mana, none se ubwo ibyo ubundi byakubuza kuganira n'umuntu? Mbese ubundi cyagiye bari kugukubitira iki? Si wowe ntago wabibonye, none ibyabaye ntago wabibonye? Niyo Wajya ureka niyo mpamvu gusubiza mabuja ibintu. wawe mutinyaga rero. Ah, nawe jya ureka Namutinyaga erega, uje amenya ko niviriye kure iwacu, nta bakobwa beza babagayo basa nawe. None si none Ubundi hose ibyo ntibikuba wisize ku munwa ko iwacu bitabagayo. Mukecuru, wava kwako kanekera. Oya ye mwana we, ntakunda guha, nawe uje urambabarira, ujye urajyana Kose ubusambi mukecuru, iyo kuba ubizi ko hirya. nta birayi wampaye ngo ndye, uri kubona Ntabwo uba ndababonera. wariye se? Ubundi ejo wari urihe? Ejo nari nagiye gutembera. Nuko ejo bundi ko nabonye ufite amafaranga menshi, wayakuye Kose he? mukecuru, nawe usigaye urangenzura ugakabya. None amafaranga umwana ungana yongeye. nawe ugeraga amafaranga angana kuriya, nta kazi agira, mbonaga wirirwa uri kuzerera, uba wayakuye Mbese he? uzi ko Cyangwa nadakora? usigaye uri igisambo ye mwana? Mbese wowe mukecuru, ndi kukubaza, wowe izo nzara wasize ibyo bintu Njye uguha kuva amafaranga kera uyakura? nahoze ndi umusirimu wa mwana we, utandeba ubu nshaje, nahoze niyitaho rwose, nta kintu wambuza njyewe. Ibi ni iby'abasirimu, none se ntujya ubibona? Ibintu bisa nk'amaraso ni iby'abasirimu? Ii, ni iby'abasirimu. None se Rero hano iwacu wagiye ntabwo gusengera mbimenyaga. wabonye Iwacu ntabwo n'ababisize mbimenyaga. bahari? Ibyo ngibyo iwacu ntabwo mbimenya. Mbese ni njye ubibonyeho gusa, nta bandi wabonye? Nta handi hantu mbibonaga. Yego mana, wagiye witegereza se ukareba neza. None se iwacu ko ari kure, njyewe ko None ari se iwanyu ho ntago bibayo? Karekezi, nawe ujye ugabanya nawe ubwo bwitonzi bwawe, si ubwo ubona ntagukunda we? Mbese wowe uragira ngo ntabwo uzi ko mabuja wa aratinda, ngenda mutinya. Umutinyira iki si ko nta n'icyo atwaye? Karekezi mwana, mama ni mama, nanjye ni njye. Si ubwo koko ubu uvanga mama nanjye kubera iki? Uri kumbwira ngo ngukunde, nagukunda nkabimaza iki, cyangwa nkagutwara he, nkagushyira he? Ni Iwacu ko ugukundana turi abakene. bisanzwe, ni None se ugukundana iwacu ko turi bisanzwe. abakene, nagushyira he? None si gukundana bisanzwe? None Imana si yavuze ngo tujye Ntabwo dukundana? mbibagamo, mvuye gusenga. None nyine uvuye Ubu se gusenga. Kandi Imana yaravuze ngo dukundane nk'uko idukunda. None si ubwo koko ubu ubona nta kibazo ufite koko? Imana Kareke. yanjye, njyewe ntabwo ibyo ngibyo mbibagamo. Karekezi mwana, ujya ugira mbese Mvaho, mvaho. Yego mana. Ibintu ntabwo mbijagamo. Iki cyana narakireze ngifata neza, none dore na kaneke sanze ndi kurya ngo ni inkaguhe. Mbese niba waramfashe neza, bikwiye ko unyima umunekero wampaye nkirira. Akira, dore sinagushobora wacana. Nari mpfuye. Dore uko ameze. Ni ukubura ukongera. None se ubundi aka ntago andi muneke kagiye kuba karagubuza? Ko yariye. Niko bimeze, ni inshuti yanjye igiye gukora ubukwe. Ariko nawe ntabwo ujya ngo usobanukirwe, ngaho ku kazi, aho ugereye mu rugo, ngaho uragiye gusura Oya rwose. inshuti zawe. Unyihanganire iminsi 3 gusa, sibyo? Unyihanganire rwose, ni ubukwe bw'inshuti yanjye, ariko singiye kano kanya. None se ubu wowe nuba wakabije, uragenda ugakubita iyo umwaka, amezi angahe tutakubona, wajya uganiriza n'umukobwa wawe. Oya chérie, ihangane ni ukuri pe. Ntabyo ndi kwihanganamo. Ihanganire iminsi 3 yonyine, sibyo? Iminsi 3 erega ni myinshi cyane. None se ni inshuti yanjye dukorana, sibyo? Si Urabizi. twaguherukaga. Urabizi ko twavanye mu kazi tuje mu kibari, sibyo? Rwose urumva ni inshuti yanjye, ni nk'umuvandimwe wanjye, yaranamenye mu bukwe bwe, kandi harimo n'izindi nshuti zanjye nyinshi cyane. None se wasubireka tukajyana? Nta kibazo, nabwo twajyana, ariko nyine Urabeshya. ukuntu bimeze nyine, nzamwambarira. Sibyo, nzamwambarira. Hari abandi basirikare b'inshuti zacu nyine twazanye nyine, nabo bazaba bahari, urumva nyine, ariko n'abagore babo bazaba bahari. Ubwo noneho nanjye Nta tujyane. kibazo, uzaze tujyane nari. Si wumva wenda gutyo byari byiza iyo umbwira gutyo, ariko kumbwira ngo uraje umaze icyumweru hano, ngo uragiye, tuba tugukeneye. Oya, gusa zari iminsi 3 gusa cyane, ntabwo renda bagora namwe. Nashaka ko tuba tuganira tunari kumwe, rega mba ngukumbuye, ariko ubona hano tuba dufite abana, murumuna wawe urabizi ko tumufasha byinshi, tuba tugomba kumwitaho. Ubwo rero kuba twagendera rimwe iminsi 3 ni myinshi, ubwo nyine nta kundi, tuzajyana no gutaha. Numva nyine ubwo ahari ubwo uranyihanganira iminsi 3 yonyine, nzaba nagarutse. Wowe nta kibazo, urabizi ko kwita ku rugo mbishoboye, nta kundi nyine ngomba kubyihanganira, rega uri umugabo wanjye. Ibyo byo ndabizi ko ubishoboye cyane, nakuzanye rega nkuzi. Cyane. Sawa nyine, nta kundi. Naribi, ubwo nzagenda ejo mu gitondo. Nuko bimeze nyine. Nta kundi, ugomba kugenda nyine ukabutaha ubutaha, unyemereye ko nanjye tuzajyana. Cyangwa se niba ubishaka, nuko wenda hari abana, yaba hatari abana nyine kiba tujyanye. Ubwo urumva nyine igihe nzagenda njyenyine. Reka tubohereze kwa nyirakuru ariko twijyane. Sinzi ko byashoboka nyine, urabizi nyine nawe ni batoya cyane. Ariko Diane ni mukuru, arashoboye rwose, ntukamwita umwana. Ese ntabwo ubona ko amaze kuba inkumi? Sinzi tu. None se uriya yashaka agana kuriya? Imyaka 16 ni myinshi ku mwana w'umukobwa. Urumva nyine abura ebyiri. Urabizi nyine muri iterambere ry'ubu ngubu tugezemo, umwana w'umukobwa yemerewe gushaka afite imyaka 18, ariko nyine ngewe mbona ukuntu ameze nakabona atashobora Amaze gukura wa, ntabwo yatuma wenda ngo nagende, ariko arakuze. Debo, ugiye hehe? Ndi kureba ko naba ndi iriya siporo, ndi gutembera ndi. Siko nari nzi kuvuga, man. Ntabwo uzi ko mvuga? Kuva nagera ahangaha nari numva ijwi ryawe. Ndavuga da, ninde wakubwiye ko ntavuga? Ahubwo numva bagutuka, ngewe nagiraga ngo ntuvuga da. Mwese wa muntu uzi narinze ahiki bari abantu, ariko ubundi ubabona gute? Ariko se ubundi hano, reka nkubaze akabazo, hano uhaba nk'iwanyu, nko kwa ni nk'akazi waje gushaka? Aha ni kwa mukuru wanjye. Bakagufata kuriya ari kwa mukuru wawe se? Nawe ntabwo nzi ibyo ari byo mwe. Kambe nigumirijemo nyine. Ko busigaye bunacya vuba. Rero reka izike yari aho mbyukiye hose mu gitondo n'izi. Hari icyo bitwaye? Impamvu ngukunda rero, izike iyo buri kuma buriya numva Wumva meze ukuntu nyine. zihagije se? Cyane. Sawa nyine, tubuka ngende. Ariko nyine nawe umunekerezaho. Ni iminsi 3 gusa, sibyo? Sawa rero. Urukumbuzi, urukundo. Ari iminsi 3 akazi mwamukarangije, mubikurikirane mu minsi 3, icyo urabura cyose uze kumbwira, icyo ukenera cyose uze kumbwira, ariko ako kazi gakorwe kave mu nzira, ndabangamiwe. Okay, sawa. Allô, mabuja, ibintu ndi kubona ari sawa, twamubonye. Okay, gusa ukoze umuti wowe umubonye ute se buriya kugira agere hano hantu? Okay, sawa, ntari reka tubikurikirane, ni mahwi ubu gucya biroroshye. Oya, nta mpamvu yatuma nkubwira ngo ntabwo byakunze. Okay, sawa. Umva rero, akazi ubu twakabonye, sibyo? Ugiye kugenda ufate iriya nguni hari iri kureba, sibyo? Ugiye kuhanyura wowe, ugenda ucungere, sibyo? Naho ubu ninjye kumwica ni muri mahwi, ndahita murangiza. Uriya ni ukumwica mu minota Ndamurasira 2. mu nda, nawe urumva isasu, sibyo? Nyura hariya ugenda ucunge, urahita kwa kundi, sibyo? Uhita uca hariya. Kuziriki. Ndi kuziriki. Ndi kuziriki. Bose haje abantu, haje abantu. Mwicyo papa, murangize tugende. Urangize. Murangize tugende.